Ni muhumure bavandimwe Yesu ati nazanywe no gukiza abantu. Dore amasomo yo kuwa gatatu tariki 6 Gicurasi 2020. Isomo ryamenye mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa umutwa wa 12 murongo wa 24 kugeza kwa 25 n'umutwa wa 13 murongo wa 13 murongo wa 1 kugeza kwa 5. Zaburi ni ya 67. Ivanjili ni yanditswe na Yohani umutwa wa 12 murongo wa 44 kugeza kwa 50. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu Ivanjili ntagatifu uko yanditswe na Yohani. Muri icyo gihe Yesu arangurira ijwi ati unyemera sinjye abayemeye ahubwo abayemeye uwantumye, kandi rero mbona ababonye n'uwantumye. Naje munsi ndurumuri kugira ngo unyemera wese adahera mu mwijima. Nihagira umva amagambo yanjye ntayakurikize, sijye umucira urubanza kuko ntazanywe no gucira isi urubanza, ahubwo naje gukiza isi. Ungaya kandi ntiyakira amagambo yanjye, afite umucamanza we. Ijambo navuze niryo rizamucira urubanza ku munsi w'imperuka, kuko ntavuze ku bwanjye, ahubwo Data wantumye ni wantegetse ibyo mvuga n'ibyo nzavuga. Kandi nzi ko itegeko ryari ubugingo bw'iteka. Nge rero ibyo mvuga mbivuga uko Data yabimbwiye. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Bana b'Imana, muri aya masomo turazirikana ko ubutumwa dufite ku ngingo igira iti ni Imana yanyohereje aha. Intangira umutwa wa 45 murongo wa 5 twibuke Yosefu yishurira bene se bari bamugurishije mu Misiri, akaboneraho no kubahumuriza ati ni Imana yanyohereje imbere yanyu kugira ngo ndamire ubuzima bwanyu. Kubera iki ndaha? No kubera Imana. Intumwa ni ijambo ry'ikirateni rivuga misusi, apostolos mu Kigereki, l'envoyé mu Gifaransa. Mu masomo uyu munsi turabona ubwoko bubiri bw'intumwa n'ubutumwa zahawe ni Paulo na Barnaba mu isomo rya mbere ndetse na Yesu mu Ivanjili. Turumva Roho Mutagatifu yohereza Paulo na Barnaba ati Paulo na Barnaba ni mubashyira ukwabo, les mis à part, umwihariko. Barnaba na Paulo ni umwihariko kubera iki? Bajye kogeza inkuru nziza no mu mahanga menshi, baramira ubuzima bw'abana b'Imana batatanye. Nuko rero nawe muvandimwe n'ujya guhaguruka ujye ubanza wizere neza niba rero Roho Mutagatifu kohereje kugira ngo ujye kuramira ubuzima bw'abandi. Nk'uko Yesu intumwa y'Imana nta kindi kimushishikaje usibye gukora ubutumwa bwa Data, naje munsi ndurumuri kugira ngo unyemera wese adahera mu mwijima, sinazanywe no gucira isi urubanza ahubwo naje gukiza isi. Bavandimwe, turacyari mu cyumweru cy'umushumba mwiza, wa mutwe wa 10 umurongo wa 10 w'Ivanjili ya Yohani, buri mushumba na buri ntama bagombye gufata mu mutwe. Naje kugira ngo intama zanjye zigire ubugingo kandi zibugire busagambye. Nditwabura gutwa amababa cancuro bimakaza yamvugo ngo nguye abaye make harirwa impfizi. Nuko wari umukuru mu gihagararo akumva ko ku biryo adashobora guharira abana, bityo agahora ashaka gusaruza no kwikubira nk'aka kana buri gihe kaba katahaze kababajwe n'uko babikese ibiryo byinshi, kandi se yanaza ntabirye kubera utubari yanyuzemo. Kakabaza nyina kati mama, kuki ari papa ubikira ibiryo byinshi nge ntahaze kandi ukaza kubimena mu gitondo? Bavandimwe, twitangira duti ntama dushinzwe, tubanza gukuraho akacu tukabanza guhaga, noneho intama zikaza kurya udusigazwa? Yesu we yifuza ko twebwe intama ze twabanza kurya tugahaga. Yesu akemera kuburara kugira ngo twitangire adupfire ngo tugire ubuzima. Nibya bindi umuyobozi wagiye mu bukwe agezeho bamuhisahani y'ibiryo, nuko mu gihe atangiye kurya inyama yari iriho akana nyuma y'isharagati karamubwira kati muyobozi nyaboneka nurangiza kurya iyo nyama uze kunyihera icyo kigufa. Bayobozi, uri umuyobozi wakomeza ukarya iyi nyama wenyine? Dutekereze cyane ku mahirwe tugira iyo batugize abanyabigega, abashefu, ba manager, ni bangahe turamira? Ni bangahe tugaburira kabone nubwo batadutwerereye? Ni bangahe tujya duha kabone nubwo batadusabye? Muyobozi, ese umwanya uriho urica cyangwa urakiza? Byaba bibabaje niba utaramira abantu ngo ubakize kandi ukabikora utagendeye ku idini, amarangamutima, amoko, amasano, inyungu zawe, mbese ukabikora utavangura, kuko na Yesu yakiza kuvangura ntituba turiho. Yaje kugira ngo twese tugire ubuzima. Ivanjili uyu munsi dufasha kumva ya mvugo bamwe muri ibihe bitoroshye bya coronavirus, aho bagiye basebya abashumba. Wa mugani uko nyina basangiye ubusabitani bisambo, bamwe bagaharabika abashumba ba Kiliziya ngo bari kwaka amaturo abakristu ngo umushumba atungwa n'izaragiye.
Abenshi rero umushumba bakamuha isura y'amaturo, amafunguro, ibintu bifatika, nyamara gutungwa n'izuragiye ni yamvugo ya Yesu yo gutanga ubuzima bwawe, gutanga ibyishimo ku ntama zawe. Yesu agira ibyishimo iyo twishimye tunezerewe. Iryo jambo ibyishimo rivuga nanone ubuzima, ntitugashake kurifatisha amaboko gusa, ahubwo ibyishimo bya roho. Kuko ubuzima bw'intama n'umushumba n'ubuzima bw'umushumba n'intama, utungwa n'izuragiye ni ukugira neza bushinzwe. Ibyishimo byanjye nk'umuyobozi ni uko abo nshinzwe bari gutera imbere, bari kunguka, bataburaye, nta nzara bafite. Nta muntu nshinzwe ugira ibyo akena mbifite. Nta muntu nshinzwe wakwicwa n'inzara kandi impari. Ntawe duturanye wicwa n'inzara kandi impari. Nuko rero umurimo wa Karitas ugahabwa intebe. Ni gushobora no kwifashisha abandi impande n'impande ngo bagufashe, maze nawe ubone uko wita ku bandi. Yamvuga igira iti, mudufashe kubafasha. Uko ntawe kwandika igitabo atarasoma ibindi cyangwa atagendeye ku bindi by'abamubanjije, ni nako ntawe afasha nta bandi bamufashije. Iyo mitiwerere yo gufashanya hagati yacu ako kantu Yesu aragakunda cyane. Ikindi kandi twibuke ko imfashanyo y'umushumba atari iby'umubiri gusa, roho n'umubiri birajyana. Umushumba ni wa wundi uba maso udasinzira, akamenya bejeje, akamenya aho bafite, nuko agatabariza abandi badafite. Akamenya ufite imigati itatu, akamusaba gusaranganya n'uwaburaniwe, mbese agahibikanira intama ze. Abana be bose agaharanira ko basaranganya, nta n'umwe ucura undi, nta n'umwe wishima mu gihe undi ababaye, ngo uwo mushumba nyawe. Ese muyobozi, ubutumwa bwawe ni ukugira ngo abandi babeho? Mubyeyi, iyo umuntu akugannye akaza mu rugo rwawe, hari icyo avanayo? Ndavuga ubuzima n'ibyishimo. Hari abashumba benshi bagowe, baberwa n'uruvugiro, tugasebya abashumba bacu, nyamara bitanze ubutaruhuka ariko ntibigaragarira amaso y'abantu. Bashumba, timucike intege. Umushumba mukuru Kristo mukorera arabareba. Ntiyaje kugaragirwa, ahubwo yaje kuba umugaragu. Mukomeze mube bagaragu beza, ntimucike intege. Erega n'umubyeyi arangiza kugaburira umwana, yamutuma akanga kandi agakomeza kumugaburira. Bavandimwe, waba umunyeshuri, waba mwarimu, waba muganga, umushoferi, umucuruzi, n'undi murimo wose waba ukora, uzirikana ko uwo mwanya urimo ari Imana yagushyizemo, yakohereje ngo uramire ubuzima bw'abandi, abuzi n'abutazi. Ni Imana yanyohereje guturana nawe, gukorana nawe, kubana nawe, gusenga nawe. Mbari kubera Imana no kugira ngo ndamire abandi. Padiri Masumbuko Ladislas, umurezi mu iseminari ya Mutagatifu Aloyizi, Diyosezi ya Cyangugu.